Blog Talk Radio. Ibiganiro byacu byo kuri uyu mugoroba ni ku itariki ya 16 kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2022. Nitegereje Jean Paul mu kiganiro uyu munsi. Ikiganiro cyacu rero kikaba kigiye gutangira. Ikiganiro turi buze gutangira duhera ku makuru cyangwa se kuri itohoza. Nababwiye ko nzabakurikiranira ikibazo cyangwa se ifungwa rya Colonel Alex Buté. Uyu munsi ntabwo ndibabwire byinshi birenze ibyo nababwiye ubushize, harimo gusa leta imwe yiyongeraho, ariko nje kugira gusa nkonfirme ko icyo kibazo gihari. Ikibazo cyabaye Colonel Nyakarundi yaje kumutwara n'abasirikare b'inzego z'umutekano. Ubwo yari amaze umwaka umwe ari mu butumwa nako muri Repubulika ya Centrafrika, amaze gutaha abaturanyi be muri ya bice bya za Kibagabaga n'abandi abantu bishoboye, abantu b'abakada bakomeye ndetse n'abasirikare bakomeye. Nababwiye ko harimo na Rwakabamba, Professor Rwakabamba, barimo bamwakira bavuga bati twiteguye kumwakira isaa 10 za nimugoroba, niko invitation zari zimeze. Saa 7 za kumanywa arashimutwa, aza gushimutwa ni Colonel wayoboye ibitaro bya Faisal, wari umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Faisal. Ibi ariko bikaba ari ibintu mu byo ntababwiye. Bamwe baravuga bati ni competition hagati y'abantu ba Jeannette n'abantu ba Kagame. Mu magambo y'aba source zacu, informateur bacu, baravuga ko
abantu benshi barabibona nka competition ko ari ukubera ko bashaka babona ko Alex Butera wari ugiye gusubira mu bitaro bya Kanombe cyangwa Kanombe Military Hospital ko ashobora kubona kuboneka nk'umuntu ufite uburambe ufite ubumenyi kandi Jeannette ntamushaka Jeannette Kagame ntamushaka igihe rero ngo atamushaka bagasaba ko bagomba kumushakira ibyaha byanze bikunze kugira ngo uwo nguwo abavanywe mu kibuga amakuru ariko ndimo gutoza kandi nababwiye ko nzayabasubiriramo ubutaha nimara neza kuyashyikira nuko bivugwa ko Kagame na ubwe izo mpungenge arazifite aranabibona bimwe arabibona nyuma yaho abitwa ko bamwegereye n'abantu bose bashobora kuba bari bamuzi hagenda bavamo umwumwe bagenda nk'udushwiriri bagenda umwumwe cyane cyane abo batangiye urugamba we mu psikologi niwe ariko namwita ka Jeannette Nyiramongi akavuga ati iturufu yo gukoresha ni ukubera ko abantu ari abantu baziranye badashobora na rimwe kwandorosa kira kintu cyo kuguma ku butegetsi kwa Kagame noneho iyo turufu iramuze kurya kandi yarariye abatarget zihari nizihe n'abo bantu batangiye urugamba ariko banavuye no mu gihugu kimwe banasangiye banabaga mu Bugande bose cyane agenda bavuga bakuri nguyu kana kuri nguyu bose bakarangira gasigara usanze usigaranye n'aba buddies banyiramongi bonyine kuburyo nabo bagomba kugaza yabare bakabati ninde ufite power hangaha kugira ngo ngire icyo nakwigezaho cyangwa se ndebwe neza mu maso y'iyi leta ninde ufite power ahangaha ye Kagame azasigara ari cya giti kidafite amashami ni nako binameze ubu ngubu aya makuru dufite aravuga ko ndetse na general Mubaraka Muganga nawe ari hagerwa amajanja uriya mwanya benshi ntibawumushakamo Dani Munyuza mu minsi ya vuba cyane barimo baramutegurira abantu bazasubira muri uriya mwanya bazajya muri uriya mwanya yes mwabonye bavuga ko bashaka kongera gusubiza iperereza muri police bagashyira ubugenzacyaha cyangwa se biriya by'aba OPG ngo bisubire muri polisi ngo bibite igice kimwe urwandiko cyangwa se ubwo busabe burimo burakorwa abadepite barimo barabivugaho niba ngombwa mutanze ari ngombwa twazabigarukaho ariko bikwereka uburyo leta y'u Rwanda nako ni ikibazo kiri interne ububasha bwinshi bwagiye muri RIB polisi sigara ntayihari uretse kujya yirirwa gusijya kwica abantu no kubasenyera no kubafata no kubafunga ariko ntabwo ifite ubwo bubasha bwo kugenza icyaha ubu rero ngo baribo barayisabira ko yongera kugira uwo ntabwo ari ibintu wavuga ngo n'abadepite babyisabiye abadepite se bahariye ninde yakubwiye ko bagira power ni ibintu birimo biba bariho basa naho barimo gukanguka ubushize nabwiye ko nabo bakorera itohoza kandi n'ibyo navuga ze nzagarukaho ku bijyanye n'iriya conflit interne isa naho igiye gufata shape ari nayo mpamvu Kagame yashyizeho yapointinze mwene wabo kungiriza Nyakarundi kubera ko yasanze iriya influence ngo irimo ifata intera adashobora no gukontrola nubwo ari ukwisama wasandaye ariko ibi birakomeza kugaragaza no kwemeza ziriya conflict naho ziriho zigana zirasa nkaho ari ibintu badashobora gusubiza inyuma no gusana ibyangiritse ariko ndabona Kagame agiye kuvomera mu kayunguruzo kuko byamucitse kera Colonel Alex Butera karengaruka ho uyu munsi kuko iriya dosiye nabwiye ko nzayibagarukiraho
nzayigarukaho mu minsi iri imbere nuko amaze gutegura abantu nta nubwo ari no kuvuga ngo ni nawe abantu b'inshuti ze baravuze bati no maze umwaka udahari umuturanyi wacu umucuti wacu kanyigeze kugira influence yari avuga bati reka tumwati nibwo bamushimuye ariko kubera ko batapfa gusa gushimuta nta dosiye bamugereseho bavuze ko yasambanyije umugore uwo mugore akaba ari umugore waragiye muri misiyo nawe muri Centrafrica Repubulika ya Centrafrica ariko detaye ntababwiye ubushize nuko uwo mudamu byamugezeho nyuma tarabizi nawe yari azi iyo dosiye yabyumvise ari uko gutera bamutwaye bamushimuye aza kumenya ko nawe ngo ari intandaro yibura cyangwa se yifungwa rya butera tera baravuga ko yagufashe ku ngufu mu gihe akibyumva ikintu yavuze we yavuze ati iri harabika bankoreye ngomba kubajyana mu butabera ngo yari akiri muri iyo muri izo emotion muri iyo shock kumva ko bamushyizeho iryo bara aravuga ati nzamujyana nzabarega abo bantu ibyo bintu n'ubwo rubwa n'icyo gise banshyiraho kandi mu bintu ntazi umva narabivuze kenshi cyane sijya nshaka kugira ngo njye gushinjura abantu mu gihe dafite ibimenyetso byumvikana ndiho ndababwira amakuru twabonye yenda nyuma yaho uwo mudamu ashobora kuzageraho bakamushyira muri ndemeye ariko reaction ya mbere amakuru yacu avuga confirma neza ko ari uko yavuze ati ndabarega ahubwo ndabashyira mu rukiko abantu bavuga ko ari cyo zizi umugore natakomera natemera ndemeye ikizakurikira nuko bazahita yenda bamuha ibindi byaha icyo gufata umuntu ku ngufu bahite bakibagirwa aya maguye ya Jeannette n'abandi bari kumwe nawe yiriya click barimo bakomeza kugenda bavana mumwe batekereza Kagame ashobora kuzizera akaba appointinga kuri izi nshingano zikomeye ni ibintu byakozwe no ku gihe cya generale uyu mugenerali wapfuye ejo bundi Mutemakweli Jacques nawe amaherere yazize ni benaye aho yabaga atarasobanukirwa naho power ziri bavuga ko kubitwa ba mugabo migabo barambabarira ntabwo mbifite ibihamya ariko abaduhaye makuru bavuga ko ba migabo aribo bamugeretseho ishyiga ibi rero bikaba bikomeje gushimangira uburyo imbuto yavuye i Bugande muri ino minsi iri mu kaga kandi nibyo ngo abantu basigaye bajya kuvuga ikigande bakabanza bakifata ku muntu hatagira umuntu wumva avuga ikigande bakamenya ko nawe akizi niba hari n'akazi yari afite akagatakaza ikigande mu Rwanda ubu ngubu birashekeje ariko niko bimeze gisigaye kimeze nka fraud kuvuga ikigande byasebo byavuyeho ubu ngubu abantu basigaye bari hanyuma ya n'uwari ukizi aravuga ati icyama nka kibagiro si ntiyazagiye n'umenya ko nigeze ku kinyinya ibyo rero nibyo nzagarukaho mu minsi iri imbere kuko barimo barahigwa cyangwa se umuntu wese witwa ko afite pride yo kuvuga urugande ni kinyankore ibyo byose ubu ngubu baragihisha ni fraud magendo kuvuga ikigande mu Rwanda ubu ngubu bisigaye biri magendo no kuri bariya basirikare bakuru barabivuga bingi munsi y'igitanda nkaza musiteri ndende zahariye bajya kunywera i Remera za fraud ibya Alex Butera nk'uko nababwiye nihagira andi makuru nzakomeza kuyabasesengurira cyangwa se nyabagezeho mu biganiro byacu bizakurikira reka ngaruke ku muntu mwabonye witwa Ndagije uvuye muri Mozambique akaba yaratashye mu Rwanda yaravugishije
yaravuze yaravuze yavugishije benshi yaravuze byinshi reka twe kujya kure me kujya kure jyewe genda Jean Paul by'umwihariko ndagije yabonye Cabo Delgado abona inkotanyi cyangwa se Leta y'u Rwanda hamwe na news na bariya basirikare nako na Mozambique bafatanyije bahise bica devocate iviste yari yarakozwe abantu bose bahungiye muri kariya gace bavuga ko bishoboye aravuga ati ntaho nzabahungira noneho ndapfuye nibwo yakreye ikintu cy'ikinyoma ikintu mu byo yavuze byose mwagiye mwumva ko bagiye babikata nta kintu na kimwe yigeze avuga wumva cyumvikana uretse gushaka uretse byonyine gushaka gukiza amagara ye none se uwo muntu guhera muri 98 wahunze akabavuga ko yari akigendera ku kinyoma abantu bamubwiye ko mu Rwanda nta mahoro ariyo iyo myaka yose ariko akavuga ati rwose ntabwo ari amakosa yanjye ikibazo ni bakanaka harimo n'abakuru banjye ukumva ko icyari ikinyoma gishobora gufata ntabwo ari byo kandi ibi ntabwo bimufasha nawe nibizere ko nana twumva muri ikiganiro azavuga ati cyakora na nemateke ntabwo biriya bintu bizagufasha icya mbere ni uko mu bintu byose facts ziri important amakuru yose ari important information ziri important yazisize inyuma uyu mugabo agi inkotanyi zikimara gufata ubutegetsi yari umwe mu bari bafite imodoka nshya nziza cyane harimo na jipe ya Mercedes Benz y'ubururu cyangwa se umukara ubururu burya ku umukara cyangwa navy blue ibara rikorekane kuritindaho ejo yenda tuzasanga hari umweru ariko yari jipe ya Mercedes ikiri nzima cyangwa nshya isa neza agitaha iyi modoka nta muntu utabizi ko iyo modoka yatwa ya Kagame rewe wayibohoje tekereza vice perezida wiwe nawe yarabohoje iyo bitaga gucajinga bw'abandi bavugaga bati bafashe za moto n'abandi nawe yasahuye imodoka y'umuturage ayigendamo ntabwo yayimushubije iyi modoka izwi ko yagiye itwara abana ba Kagame bajya ku ishuri iyi modoka nta muntu ubizi ubiyobewe ko yari uyu mugabo witwa Ndagije guhunga kwe rero byari bifite ishingiro kuko niba ushobora kuvuga ngo iyi modoka igendwamo na Kanywa Musayi yari yanjye ntabwo ushobora kumbwira ngo yavuga ati byanshimisha uvuga uti noneho atazagenda ambwira ati wampaye imodoka wagize gute kandi nyirayo ntazagenda ngo ayimwambure aravuga ati buriya aravuga ati baranyambuye icyari cyoroshye yagomba gukora n'icyo yakoze ni ugusimbuka agataha nako akagenda iyo atinda hari nk'uwo yari amaze kubwira ati ngiye modoka buriya ni iyanjye yewe mwabonaga Kagame yagendagamo buriya byari birangiye ariko si icyo ngicyo ibyo bamuvugaho ni byinshi uyu mugabo mu guhunga kwe kuva mu gihugu kwereka byite guhunga nirengagije ibyo yavuze hari urupfu rw'undi mucuruzi witwaga Myasiro Matiyasi yari amazina ye ari ayo neza uyu nawe bigeze kumugerekaho uyu Ndagije sinzi ko bamumugereke kubera ko yagiye cyangwa se niba ari uko ngo bari abakompetitors cyangwa se abantu basa nk'aho ari basa n'abahanganye cyangwa se ko umwe ahiga undi ariko nabyo barabivuze sinshaka gushinja Ndagije ubwicanyi ko ntabwo muhamye nta nubwo muzi ko yanabukoze ariko nabyo barabivuze kuvuga rero ngo ibyamujyanye mu gihugu ntabizi ngo ntazi ibyamuvanye mu gihugu nako
mirongo icyenda na biriya bintu ni ikibazo nyine ni kwa kuri navuga gupfa nk'ubushwiriri ukagenda wagereyo ugeze ukavuga uti noneho katarapfuye abandi barapfuye bazigarapfuye noneho ingabo z'u Rwanda ziri muri Cabo Delgado kandi koko bashyigikiwe na leta birumvikana uramutse ugize ubwoba ariko kuba ngura inzira ku buryo ujya kuvuga uti buriya bwose imyaka 24 yose ishize buriya nazize abantu bampaye ibinyoma ariko njyewe ubwanjye ibyo bintu yo kubwaye iravuga ati okay icyo twashaka turakibonye umuntu arunamye akubise ipfukamiro hasi fine ibisigaye nazane kashe zacu ari wambwiraga ati ariho aragiye kurega ngo bamusabye 300,000 atereka bamucurike noneho asigare nayo mu ihembe bayakama bamubwira ati zana konte zawe zose ziri hanze nk'uko babibwiraga kwa nkubi ati konte zawe ziri hanze mu madevize nangahe twereke ibindi bamubwira ati naho tangira tugiye kwiyamamaza tugikira umukuru w'igihugu nurangiza uko nyuma yaho bagahita bamwica ndagije rero sinshobora kumutindaho ni amatakira ngoyi ni ziriya za Cabo Delgado zizamuvugishije amangambure nawe ntabwo ari we ariko ni umunyabutare arabizi neza ko abanyabutare bavuga ko ari abanyabwenge cyane bavukanye ingo 5-6 yisumbuye ndibaza ko ibyo avuga azi ko nta muntu wabyumva ngo abyemere kuvuga ngo mu ya 198 ngo yari yarahunze amahoro yahunze umutekano mwiza amata n'ubuki mu Rwanda ariko azize abantu bamubeshye ndabizi ko ubushize mwaranyumvise mvuga ku bya Ruhashya Egide umuhungu wa Colonel Ruhashya aho yavuze ngo arimo aranyomoza Jean Paul ngo bashyizeho gahunda yo kuzaya banyomoza abantu barwanya leta y'u Rwanda avuga ko ngo ashaka ubukwe bw'umuhungu mukobwa wa Nkubiri butabaye sabote na leta abivuga yicaye mu Bwongereza avuga ko ngo umukobwa wa Nkubiri agomba kujya gukora reception ku ntare murabizi ko ibyo nabyo ni kwa SPL ni mu ni cyumba cya FPL cyiza yenda Nkubiri ashobora kuba yaribaje akavuga ati nyabu naje kandi nazagira n'ikindi nzira reka ntihodeshe muri FPL abariho ntihodeshe ariko nabyo bibi byose nongere mbisubiremo mbihagazeho nuko bamutwaye umuhungu kwe barabwisha baramusabota nta kindi byari bigamije rwose gusabota Nkubiri ni ya torture bakomeje kumukoresha n'abana nicyo bakoraga nta kindi Ruhashya rero Egide nabanje kwibaza ndavuga nti biri wose ni ngombwa ko nakwirwa amusubiza ariko nasanze ari ngombwa kuko iyo umuntu ashyize n'imiyaga nkiriya hari igihe usanga hari abantu bamwe bavuga bati nyamara bya bintu kuko wasanga ntashingiro bifite ubukwe bwa Nkubiri data FPA famiye ya Kagame bwite yarabusabota irabusabota ubukwe bwongeye gusubirwamo ndaza kwigaruka mu kanya umuhungu baramubeshyera ngo yarwaye covid ibintu byose byari tayari byose byatunganyije kuko buri rusengero narwo rugomba gusabwa ko abahaza bagomba kwerekana buri kintu cyose ibyo byose byari byaranye ntabwo Antoine Rutayisire kuza ngo ahagarare hariya kuri mimbara kuri alitari ibyo bintu byose bitaranye ntibibaho ntabwo ari uwa mbere tuzanyire ku wa kabiri tuwa nyuma ariko nawe ubwe byaramushoboye ndamugarukaho mu kanya uyu muhungu wa Ruhashya ariko Ruhashya kubatamuzi yari we musirikare mukuru umwe wenyine bavuga ko ari umusirikare w'umututsi w'umuti muremere nde akaba nyuma y'aho inkotanyi zimaze gutaha
Ruhasha yahawe imirimo muri primatire igihe gitoya gusa uko byagenze kugira ngo avemo agende umugani uko byagenze baramupfu kandi ko byanagenze koko ava yajya mu Burayi nyuma yaho aratinya kugira impunzi nawe atinya gutaha cyangwa se ntabwo yashaka gutaha ariko nyuma aza kuba konveki ko abya bindi nyine by'uyu ndagije ati mu Rwanda ni amahoro aramanuka ageze i Kigali amakuru tudafitiye gihamya ariko amakuru benshi bemeza nuko yita yaje mu bukwe i Kigali mu Rwanda avuye mu Bubiligi bakamurogerayo akaharogerwa ndetse bakanavuga ko yana bashobora kuba baramupangiye rimwe n'igihe bapangiye Colonel Karimi igihe ariko sinshaka kubitindaho cyane ndashaka guhita kugaruka ko yapfuye mu buryo n'uyu munsi budasobanu ariko amakuru akaba yemeza ko yishwe na Kigali yarishwe na Kigali na Kigali biri relevant gutire nuko uyu mwana w'umuhungu yagombye gushyira imbaraga aho akavuga ati se iyi leta ndimo mvugira ese urupfu rwa papa dufite ibimenyetso simusiga ko yapfuye urwikirango aho navuga ko koko ari umugabo cyangwa se ari umusore ushaka rwose guhangana n'ikinyoma tumenye ukuri tunyomoze hera ku rupfu rwa muzehe wawe kuko narwo n'uyu munsi uracyari amayobera muzehe Ruhashya yari yaranditse igitabo ngo cyitwa umugore gito gitabo abantu benshi barakizi cyane cyane ababaye mu Rwanda nta gushidikanya ko ubu ngubu yaba yari agihari akaba ibyo uvuga atari no gushidikanya kongera kwandika n'ikindi gitabo kivuga umwana gito cyangwa se umuhungu gito kuko ibi ntabwo nibaza ko yabishima naho ari ibyo uvuga atabishima kuko ibibazo uriya muryango wa Nkubiri watewe na FPR ntabwo ari ugomba kujya kubisobanura wowe ubwawe ntabwo ugomba kujya kubisobanura kigira umumoti kuruta abandi kandi warangiza ukanabivuga uvuga ngo mwafashe gahunda yo guhangana leta nako n'abaharwanyire biriya bintu nubwo yaba ariyo gahunda yawe tutangirire hagati hera inyuma uhere kuri ibyo bintu abantu benshi bakivuga ko urupfu rwa Ruhashya bikiri murder iri unsolved ubanze usolving iyo ngiyo mbere yo kujya gukemura ibibazo byo mu bukwe utanazi noneho rero maze kuvuga ibyo ndagira ngo ubwo wumva ari wowe ufite ukuri uri munyakuri ndazi ko watashye ubukwe bwinshi ndazi ko muzi uburyo bapasiteri n'abanyadini basezeranya umbwire niba aya magambo ya pasiteri Rutayisire asanzwe mu gusezeranya cyangwa se niba koko yaba ashingiye kuri situation y'umwihariko bariya bana bari noneho tuze kumenya ubwo niba koko ari wowe ufite ukuri kuruta abandi bose 24/4 muri 94 tugenda mu mvura nyinshi tugenda mu mbeho nyinshi noneho turagenda muraza kunyihanganira audio ntabwo ari ifite volume yumvikana yenda tuzayikosoza ndicara mbaza Imana ariko Imana nubaka uhari mu bintu nk'ibi ngibi kuko ikabuye hari hameze nabi singiye kubisubiramo kuko turi mu bukwe ahangaha ku bantu ntabanje guteguza iyo audio ni audio irimo ni igice gitoya cy'igihe Pastor Antoine Rutayisire yasezeranyaga uriya mukobwa Nkubiri n'umukunzi we urahari muri uyu mwiri mwibere abajije mwego ubwanyu noneho ubwo mwumve ibyo uriya mu moti Ruhashya Egide arimo kuvuga nabi guca mu mazi ntazakurengera nuca mu muriro uzashya
nuca mu migezi ntizagutembana kuko ndi kumwe nawe. Numva ngaruye ibyiringiro, nari nicaye ku kirundo cy'amatafari hanyuma negamaho ndasinzira. Imvura irimo kugwa, hari n'imibu myinshi, burya mu bishanga haba imibu myinshi. Noneho mu gitondo umugore wanjye yaranyicaye iruhande aravuga ngo nkubwire ngo ugomba kuba warasaze cyangwa urwaye, ngo umuntu aricara imvura irimo kumunyagira, imibu irimo kumurya, wicaye mu byondo ugasinzira. Nawe nti aya ngaya ni amahoro Yesu aha abantu be, kuko nta kintu gishobora guha umuntu amahoro muri iyi si. Murabizi abantu kenshi nkatwe bakuru turagerageza ugakomanga ku miryango y'inshuti, akaba igihe ugenda Imana ikakwereka ko ibyiringiro by'umwana w'umuntu nta byiringiro bibamo. ugashaka iburyo, ugashaka ibumoso. ababigishwa ba Yesu baragerageje, bashyiramo imbaraga zabo, baragashya, badaha amazi ngira ngo babaye ku biyaga, barabiza badaha amazi akagaruka, bakadaha bageze bariheba. Ngo Yesu yisinziriye mu bwato, hari igihe Imana itureka tukagera kuri extreme ikabona kuza, ukiga kuyizera, ukayibona imvura yakunyagiye, ukayibona wicaye mu byondo, ukayibona ibyo wari ufite byose wabisize, hanyuma ukakubwira ngo nzaba ndi kumwe nawe. Iri ni ibanga rikomeye cyane, gusa abantu benshi ntibaryiga. Sinzi impamvu batarifata, kandi tuba twarabonye ibimenyetso mu buzima bwacu. Reka nibwire Miguel na Marise, kuriya mwasukunye muhamagare Yesu, kuko ntabwo umuraba urangiye, isi irakomeza. Ubu buzima tugendamo ni inyanja, imiraba irakomeza ikaza, ariko iyo Yesu arimo ngo baramuhamagaye, arambwira ati databuja dukize turapfuye. Ikintu yakoze cya mbere ntabwo yabanje gucyaha umuyaga, yabanje gucyaha abantu. Arabwira ati ariko ni iki kibateye ubwoba, mwaba bafite kwizera gucyo? Kuko buriya guhura n'imiraba icyo bidukorera, iyo ufite Yesu byongera kwizera kwawe, ukamenya ngo ibingibi ndabibonye, ni umuraba nguciyemo, n'uzaza ubutaha nzawutereta nk'uko natereze uyu nguyu. Sibyo? Buriya umuraba icyo umara, ikintu nababwira mugomba kutekerezaho cyane, uzirinde kurakazwa n'umuraba no gusharirizwa nawo, kuko iyo usharirijwe nawo ibikurikiyeho byose bituma ubuzima bugenda buba burushaho gusharira. Ariko iyo urwanye n'umuraba umwe ukavuga ngo ke uyu muraba nabibonye nkwigiyeho, nabonye uko umuntu agenda mu muraba akawuvamo, n'indi izaza nzatunga amaso ku ijuru umenye ko ni nayo izahita. Ngo mama umwe yari afite umuntu wamucuriraga impeta, yarongera ati ndagira ngo ncurire impeta nzajya ndeba nishimye nkababara, nayireba mbabaye nkishimye. Aragenda abwira umucuti we w'umuhanga, aramubwira ati rero umwami arimo aranyenzaho ngo agice, yambwiye ngo nimucurire impeta nazajya ayireba yishimye ajya ababara, kandi nazajya ayireba yarababaye ajye yishimye. Ndamubwira ati byo icyo niyo kizamini waguhaye? Ati icyo kirobye. Genda ushake zahabu nziza ikwiriye umwami, uze nkubwire ibyo uzandikaho. Zahabu aragenda arayishaka, impeta arayitunganya iforoma ariwuyishyiremo ukurikije uko urutoki rw'umwami rungana, arangije arayicura, aramubwira ati noneho narinje kubwira icyo nandikaho, ngo genda wandikeho ngo n'ibi na byo bizashira. Aragenda yandikaho ngo n'ibi na byo bizashira. Noneho ibirori biraba, umwami wo mukomera amashyi, intore zirabyina, abantu bakora ibirori bikomeye, hanyuma rero kuri ya mpeta unanditseho ngo n'ibi na byo bizashira. Atangira gutekereza ko hari igihe bazaba batakimukomera amashyi,
atangira gutekereza ko hari igihe ashobora kuzaba yarashaje nta n'ukimwibuka, abona yijimye mu maso. None wa mugabo abwira umucuzi w'impeta aramubwira ati wayibonye ya mpeta yakoze. Ariko hacaho iminsi ibibazo biba byinshi biriyongeranya. Arebye kuri ya mpeta abona ngo n'ibi nabyo bizashira. Ikintu rekiremo umuntu umutima mu rugamba turwanamo muri izi nyanja tunyuramo no kumenya ngo hari igihe cy'amanywa, hari n'igihe cy'ijoro. Nta joro rihora, nta mvura idahita, n'ibi nabyo bizashira ukishima. Biriya rero muturune paje hanyuma mwishimire kuri uyu munsi wanyu. Amen. Kandi ntihazagaruka n'uwundi muraba. Ujye wibuka ngo hari igihe nanyuze mu muraba nawo wararangiye, n'uyu uzashira. Amen. Buriya ni ikintu sinzi impamvu tutabyiga. Ukabona abantu barijimye, ukabona abantu abarashaka mwebwe. Buriya wagiye nyambwira abantu kuvukira mu Rwanda ukahakurira ukahasaza ni kadete ikomeye cyane twe twanyuzemo twe bakuru, kuko hari imiraba myinshi twabonye kandi nayo yarashize. Ibi nabyo bizashira, n'ibyo byarangiye. Hanyuma icyo ndangirizaho ngo Yesu yarahagurutse acyaha umuraba, hanyuma barangije kunyanjira tuza baranezerwa. Nimwishimye, wishime rwose, uvuge ngo urugo rwanjye ndarutangiye, ngiye kurahira ntwara umugore wanjye, hanyuma ubuzima bukomeze. Mwishime. Pawulo yanditse aravuga ngo mwishime, nongere mbivuge ngo mwishime. Ariko mutumire Yesu noneho agumane namwe. Hari akantu kaga plaque turiya tuntu bataka mu nzu. Kera muri 90 ndongora umuntu yarakampaye, bamwe baratuza utwo tuntu bamanikaga mu nzu, twari twanditseho ngo Yesu ngo ni umutware w'urugo rwanjye, ngo kari kanditse mu Gifaransa ngo ni hote invisible ashatropa, ngo ni umushyitsi utagaragara wicarana natwe ku meza uko tugiye kurya, ngo auditeur silencieux ashaka conversation, utega amatwi acecetse kuri ikiganiro tugirana mu rugo. Icyo rero nicyo kintu gikomeye cyane gituma urugo ruca mu miraba yose rugakomera. Iyo Yesu ari umutware w'urugo rugo, ibibazo byose iyo bijuraza ukamubwira uti bose iyi miraba se, akavuga ati ibyo bimparire amini caje. Niho ndagusetsa abantu. Kera abana banjye bakiri batoya bakundaga kuza bakanyicara ku bibero bagatwara imodoka, niko bibwiraga ko bakoraga akazi ko kuzunguza bora, gusa nanjye nkakora akazi ko kwigumisha hamwe ngo batandenze umuhanda. Umunsi umwe yicaraga undi akicara bwari butoya nkabufata nyabu nshyira amaboko kuri bora, bakumva batwaye imodoka. Reka ngarukirize ahangaha. Iri ijambo rya Pasteur Antoine Rutayisire, hari hasigaye iminota 2 gusa ku gihe nari nateganyije kugira ngo turyumve bijyanye n'iyo miraba abwira bariya bageni ko bo bayisogonye. Mbere y'uko bajya muri honeymoon arababwira ko umuraba mwebwe mwarabusogonye. Ubwo rero ababyumva bazamenya niba koko wowe Ruhashyegide ari wowe twakwemera ibyawe, cyangwa niba twakwemera iby'umupasiteri wasezeranyije bariya bageni, nawe ubwe wababonye akabona ko baciye mu bigeragezo imburagi mbere y'igihe bitari bikwiriye. Kuko kira n'igihe baba bavuga bati ni umunsi wo kwishima, ni umunsi w'umukunzi wawe, iyo birangiye ni honeymoon. Ariko ntabwo ufata iminota ingahe ya therapy yo guhumuriza abantu
ibi ni ibintu ubundi biza nyuma mu rugo rumaze igihe rwakomeye. Ariko nyine nagira gusa ngo nkubwire ko atari jyewe jyenyine wabibonye, n'abandi ndetse n'abari bafite n'iyo autorite yo kubaha umugisha barabakonsolaga. Ni message yo kubakonsola, nibyo burabaye mwaciye mu bintu ariko muhumure bizashira ndetse biranashira. Reka ne kubitindaho kwari kuri ya Egide Ruhasha, ngaruke ku kintu cy'inkingo. Inkingo Kigali ngo bagiye kujya badodora ku muryango wa buri muntu, ahubwo ejo ubu imikwabu irahari. Ejo umunsi w'ejo ngo bagombye kuba barangije kubarura abantu bari muri Kigali bose batarafata inkingo, raporo bakazitanga. Ni ukuvuga ngo bagiye gutangira gufata abantu ku ngufu, badodore mu ngo z'abantu ku ngufu, nta rukiko rwabitegetse. Zakadahumeka muri parlement ziri aho ngaho, ni wabo bazazikomangaho. Ibi bintu by'i Rwanda birababaje cyane. Mu minsi ibiri wumve power umujyi wa Kigali ufite, kandi murabizi gukora muri presidence, nizere ko mujya mubyibuka. Bawukuye muri administration zi iriya lokali iriya yindi ukorera munsi ukora muri office ya Kagame, niho batanga amabwi amaraporo. Uriya Rubingisa nako niyo yari pidanse Rubingisa yasinye itangazo avuga ko bisinywe ku itariki 12 z'ukwezi, ariko yabwiye ati ku itariki 14 raporo igomba kuba yarangiye. Harimo kujya gukomanga mu ngo z'abantu ugakora iminsi ibiri, ugatanga iminsi ibiri, c'est-à-dire ni ukuvuga ngo ha autorisation kuri umukozi w'umujyi wa Kigali uraza uti ugakomanga uti ndashaka kureba inkingo ufite ni zingahe. Ibintu biri intrusive, ibintu byo kuvogera uburenganzira bw'umuntu. Deux jours ni ukuvuga ngo nta na chance ufite yo gucalenginga n'icyo cyemezo, uzajya mu rukiko kubisaba ko bagihagarika, cyaramaze bararangije, abo bahohotera baramaze kubahohotera. Ibi birababaje cyane, biranajyana ku kibazo kiriya yitwa Mubazi. Mubazi ari imeze nka konteri kiriya cyo kubara amafaranga y'abagenzi bagiye muri abagenzi bagiye kuri moto. Reka iyi audio ntabwo iri muri studio, ariko ndagira ngo ngerageze kuyibumvisha niba byakunda. Ndizera biri bukunde mwumve ikibazo cyo guhohotera abanyarwanda. Mwumve mufate urugero iki ngiki cyemezo ngo kimaze icyo Rubingisa yasinye, yagisinye na Dudu. Reka tuze kigomba kuba cyarangiye. Reka mwumve iki cyemezo cya Mubazi igihe bagitegekeye amafaranga y'urugendo. Hashize icyumweru rero buri moto itegetswe kuba ifite ako kuma. Abatwara abagenzi kuri moto baravuga ko uretse kubangamirwa n'ubwo buryo bushya bwo kwishyuza abagenzi, bafite n'ikindi kibazo cy'amafaranga. Hashize icyumweru kimwe gusa bategetse ko aba moto zose zigomba kuba zimaze gufata kwensitara ako kuma. Nawe mbwira icyumweru kimwe kibwa ku bwishingizi. Inkuru irambuye tubaza umunyamakuru turi Kigali Jean Claude Mwambutsa. Ikibazo cya Mubazi bavuga ko ibahendesha ni kimwe, ariko si cyo cyonyine, dore ko abamotari basanga ngo bigizwaho nkana. Ikibazo cy'ubwishingizi bwa moto ni kimwe mu bibazo by'ingutu bibangamiye abatwara abagenzi kuri moto. Uyu ni Bwana Viateur Ndagijimana ukuriye rimwe mu mashyirahamwe atwara abagenzi kuri moto. Biba mu minsi yashize asiranse ibara yaraguraga 1046 aka kanya ikaba igeze ku 148. Mubanze mufate iyo mibare mu mutwe, mu bitekerezo, mutune gatoya, namwe mufate break mwumve. Mu minsi mike cyane ya vuba asiranse yaguraga 46, ubiri ku 140, na igiciro kikazamuka kuri 300%.
magana atatu ku ijana ibyo se mushobora kubisobanura gute birasaba ko hari ibintu bigomba kwicara bikaganirwa kugira ngo abamotari bari kubagerekaho umutwaro uremereye ariko nabo bumve ko nabo hari ibyo bagomba gukora biri mu nshingano zabo ibi bibazo ngo ni bimwe mu byatumye abamotari bazindukira mu myigaragambyo bavuga ko yakozwe mu ituze umumotari umwe yambwiye ko batigeze bahutazwa n'igipolisi ngo ahubwo cyababungabungiye umutekano mu masaha mu gitondo byari bigoye gutambuka ku batwaye imodoka kuko moto zasaga zafunze imwe mu mihanda baje kuva mu muhanda nyuma yaho igipolisi cyemeye kurekura abari bafatiwe kwishyuza badakoresheje akuma ka mubazi imyigaragambyo y'uyu munsi yarangiye ariko abamotari bo ngo basanga ikibazo kikiri cyose hashize iminsi ibigo bitandukanye by'ubucuruzi bizanye ikoranabuhanga rya mubazi umumotari ahabwa ku nguzanyo akuma gashyirwa kuri moto ye akajya kwishyura buhoro buhoro ndetse n'uwakamuhaye akagira icyo afata ku giciro cy'urugendo ibi nibyo abatwara moto batishimiye nimba umugenzi kumvikanaga ko ngiye kumutwarira amafaranga 300 kumvikanagaho mugeza nta mugezayo asanyishyura 300 yane ariko uyu nguyu yazanye icyuma ya 300 nafataga mu ntoki arahita afata hayi nta n'atanu yashoboye kuri moto mugenzi we nawe uhagaze ategereje umugenzi we yambwiye ko ikoranabuhanga rishya barizaniwe ku cyo gisi igitugu ngo bibaye amahitamo ye iri ryahagarikwa tekano na twerekeze ku gihugu cya Kameruni akomeje nibyo rero naho ni kuri iyo mubazi nshimire na BBC ubwo twakoresheje audio yabo kugira ngo dusangize abakunzi ba Radio TME aya makuru yiswe ko ari aya mubazi mwabyumvise rero ubujura buri hariya cyakora inzara iri hariya muri kiriya gihugu ndakurahiye iraza kugera no mu rugo rwa Kagame yes ndabizi muravuga ati afite amafaranga menshi cyane ntayafite likide azahemba se bariya abantu bose azahemba se bariya abaminisitiri azahemba se bibaza ko Kagame azavana mufuka azavajya Dubai akajya gukura kugurisha inzu ye cyangwa California ngo agiye ngo kujya guhemba nyirasigaje ntabwo bishoboka inguzanyo z'amahanga za IMF za Bank Mondial izo zizaza bagura ibisasu byo kuba ngo biteguye ku Rwanda aho niho inguzanyo zizajya zijya n'ahandi bahembe bamwe mu basirikare amafaranga ntahashirira ibyo kuvuga ngo azazamura ubukungu bw'igihugu ntibibaho bagiye kujya baryama hagati yabo iyi mubazi rero tekereza iyo asiranga by the way ku bantu batuye mu bihugu bya Amerika n'Iburayi iyi mubazi umugani wabo ko bayita si ikintu gishyashya ni ibintu bibaho ni ibintu bashobora kubanza gukora kampanye bagateguza abamotari bakababwira ati ngiyi dore uko izaba imeze bakaba hayenda ukwezi kwa mbere k'ubuntu muyigerageze muyimenye bakabishyira mu mitwe yabo bikaza babyiteguye ushaka no kuva mu motora mu matara akabuvamo ushaka kugurisha moto yakayigurisha ushaka kuzajya ariko akoresha umwazi akayikoresha nibyo n'abo bantu bose ari uyu mugenzi akaba bizi ari umunyimotari akaba bizi ariko abaturage baraza bakavuga bati mu cyumweru kimwe tubahaye mubazi mutangire muyikoresha aho ni ikibazo kiri ariko umuntu ugenda muri taxi ziburaye cyangwa muri Amerika n'ahandi arabizi ko iyo konter iyo icyo kintu konter bihari bibara niko bigenda ariko ku mpamvu z'imisoro no kugabanya amafaranga yo mu ntoki z'abantu yes mu Rwanda iki gihe ntikiragera ariko ndavugana niba koko mushaka kuzana amajyambere mu gihugu mujye muna balansa n'uburenganzira bw'umuntu n'umumotari ndetse na umumotari ndetse na n'umucuruzi n'umusoreshwa ikibazo gikomeye nyamukuru naho gihagaze ndasoreza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ku nkuru y'Ubugande n'uburyo u Rwanda rukomeje guhiga kane kose kavuga ejo bundi reka mpite njya kuri iriya nkuru ejo bundi twavugaga ukuntu bafashe
abantu ba bafite imyenda uniforme za UPDF mu butembo. Itangazo ry'abavugizi b'ingabo zo byombi bihugu byombi bikavuga clairement ko ari abantu bari inyuma y'umugambi wo gushaka guhungabanya umutekano wa ziriya ngabo za UPDF ziri muri Congo. Banavuga ko bashaka kuzihisha inyuma y'iyo myenda bagakora ibara bakavuga ko ari Ubugande bwabikoze, harimo no kuba bashobora kwica n'abaturage kugira ngo babangisha abaturage. Bavuga ko umugambi bawutahuye kandi banakeka naho ushobora kubuturuka. Kigali ibyuka yandika ivuga ngo umugambi ngo unako ngo plan ya ADF ngo amayeri mashyashya ngo yabijije ibyuya UPDF. Nawe mbabarire umugambi, noneho ibinyamakuru by'u Rwanda byabaye cheerleaders ba ADF b'imitwe y'iterabwoba. Can you believe it? Noneho babaye nibo batangiye kogeza ibikorwa bya UPDF nako bya ADF uko ngo bahanganye, ndetse niho kuvuga ngo bari ku ruhande rwa ADF barogeza ADF. Ibyo mu gihe bikiri aho ingendo urugendo rw'intumwa idasanzwe ya Perezida Museveni kwa Perezida Ndayishimiye, ubu nayo yabaye igitaramo mu Rwanda. Mu gihe Burundi bwohereje intumwa zidasanzwe zirenze imwe mu Rwanda, ni bisanzwe ibihugu biriho biraganira, ibintu ni bizima uko biyandikiye. Ikibazo kiri he kugira ngo intumwa ya Perezida Museveni ije i Bugande i Burundi nako? None ubu iki nacyo cyabaye ikibazo, amashyari ibi n'ibi indwara ntazi uko nshobora kuyivuga. Icyo gusa kigaragaza kirimo ni uko harimo kababaro, harimo agahinda kenshi cyane ko ngo inzira zose zageragejwe n'uyu munsi zirimo zigerageza kugira ngo u Rwanda nka RDF yinjire muri Congo byanze. Ni zone yo kubabwira ngo ntukoreho. Ibyo rero biteye impungenge cyane Kagame, arabyumva akarwara igifu nubwo asanzwe agifite, kandi nakenyere kiracyakomeje kuko n'abakongomani ubwabo bagaragaje ko batamushaka. Ntawe bashaka, bavuze ko batamushaka, badashaka, kandi bameze neza na UPDF. Ni naho mwabonye inkuru ya Gilbert Shyakarora ahungiye, wavuze na koko yari yarahungiye i Bugande. Igihe kirimo kiravuga ko cyamusanze ibyumba, ibyo ni Kigali bivuga, ntabwo wamenya aho ari naho bamusanze, byose ntitwashobora kumenya verification yabyo. Bavuga ko ari we mu rugo, reka tubifate ko ari we mu rugo. Gilbert, Uganda ni igihugu gikomeye cyane, gifite experience idasanzwe, gifite administration isobanutse. Kuvuga ngo Gilbert ni umuntu ushobora kujya guhungabanya umutekano wa u Rwanda ngo ari we banyujijemo, nka Uganda ari we banyujijemo, ni no kuba cheap cyane ko kumva u Rwanda rushobora kuvuga ngo Gilbert niwe bakoreshaga kugira ngo bashake guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Biragayitse tutanagiye no muri substance y'ibyo barimo bavuga. Ikindi, mukuru wa Gilbert mwene nyina we aravuga ko Gilbert atari wo kwigenga. Icyo bivuze ni uko hari dute kumenya niba koko Gilbert ari impunzi, yari impunzi cyangwa atari impunzi. Nubwo utafata amagambo ya mukuru we ngo yahe ijana ku ijana,
nuko hari dute zo kumenya impamvu mukuru we ubwe mwene nyina yabavuga ko amukemanga. Ariko ibyo gihe sinanabitindaho kuko igihe kizatubwira ukuri. Ikintu gusa dukwiriye kureba no kureba uburyo Kigali ari desperate, kuvuga ngo koresha umuntu nka Gilbert Chaka headline New Times yanditse igihe cyanjye za tarifu buziranye ibintu byose ni kikwereka nivo Kigali igezeho. Barashize nta leta iri hariya, nta leta ihari. Amin ndabivuze rege ndikiriyemo ntabwo ari ntabwo ntihagira umuntu uza kuba wenda ngo ndavuga ko nta leta yagiye ko Kagame yapfuye n'ibintu. Oya, ndashaka kuvuga ko nta guverinema mbonye aho ngaho. Kubona ubu bavuga ngo babonye iturufu ku muntu mu mateka y'Abanyarwanda Gilbert Chaka abanza ataramara n'amezi angahe, abanza ataramara n'umwaka, atangiye kujya kuri sene ahagaragara muri public. Uganda n'Abanyarwanda ubwabo ntaramenya uwo ari we. Uganda mbwira mubonye iyi sivuga ati mbonye umunyana, tubonye umuntu dukoresha. N'Abanyarwanda ntibamuzi, ntabwo iyo ari CMI, iyo ntabwo ari guverinoma ikomeye nka Uganda, ahubwo iki ni ikimenyetso cy'uko u Rwanda na guverinoma yayo ari bikenyeri. Reka mbasezereho bakunzi b'ikiganiro uyu munsi, bakunzi ba radite muri rusange, yenda nibutse abantu bajye bakopiya ibiganiro byacu, nyabuna mubikopiye nta kibazo, mubireproduise iwanyu, ariko swati mushyireho ikirangantego cya iteme cyangwa munavuge muti kuko byavuzwe kuri radio iteme. Ariko guhita mukubita gusa disikuru hariya mudakoze nibura na kredi ko aho havuye amakuru ntabwo ari inzira, ari uburyo professionnel yamushyiraho gusa nk'uko radio iteme yabivuze. Kandi akenshi murabikora ariko hari igihe mutabikora ukagira ngo ni dusangiye umurongo cyangwa se ntube washobora gutandukanya imiyoboro itandukanye cyangwa se imiyoboro itatu cyangwa se imwe. Ndabizi neza ko muzabikosora. Mugire ijoro ryiza rero, murara haryana bagiye kuryama abandi, mugire ibihe byiza muri hose. Murimo na Jean Paul Sechini mu kiganiro uyu munsi naho ubutaha.
kireba kabona rikamara ninde wakirengagiza abo bangana ninde ubona amahari ari inzira nyayo Oh,